muraho neza mwe mwese mukurikiye Havi TV nizere ko mumeze neza. Inkuru tubazaniye uyu munsi ni y'abantu imisatsi yabo yarekeye gukura. Mu minsi ishize twababwiye inkuru y'ukuntu wakora umusatsi wawe ukaba muremure. Gusa nizere ko hari igihe ibintu byose bavuga ubikora ariko ukabona wapi byaranze. Tuvuga imisatsi igakura ikagera ku ntugu yarangiza igahagarara ugatangira gushyiramo vitamin igakuraho ho gato nanone ikongera igahagarara. Video y'uyu munsi ni iy'umukobwa udusobanurira impamvu imisatsi igaragara ahantu iganga kuharenga iyo nicyo wabikoraho. Ubusobanuro agiye kuduha ni ikusanya ry'ubushakashatsi scientific research cyangwa scientific studies bwakozwe busobanura iki kibazo. Ikibi cya mbere avuga ni uko imisatsi yawe itarekera gukura. Umusatsi umwe ubundi umara imyaka iri hagati y'ine n'irindwi ubundi ukagwa ari byo bita shade hair. Umusatsi uvuye mu mutwe kubera ushaje utandukanye n'umusatsi ucika. Ushaka gusobanukirwa uko watandukanye, please call us, subscribe kandi ukomezwa natwe muri iyi video yose. Dufashe nk'urugero tukavuga ngo umusatsi wawe umara imyaka itanu mbere y'uko ugwa. Noneho ubundi muri rusange imisatsi ikura igice cya inch cyangwa inch imwe nyine murabizi ko ibingana na santimetero imwe n'ibice bibiri 1.2 cm ku kwezi. Ubwo muri iyo myaka itanu imisatsi yawe ibaye idacitse yaba ari inches 30 cyangwa se wakuba nyine na rimwe n'ibice bibiri twabwiye ko inshi ari imwe n'ibice bibiri santimetero ngo ufite santimetero 76 n'ibice bibiri yaba igera ku kibuno mbese n'iy'abahindi. Rero ubwo hanyuma ukibaza uti ese kuki imisatsi ireshya gutyo tutigira tu. Abantu benshi bahita bavuga ngo njyewe imisatsi yanjye nikura cyangwa ngo iyanjye iva ku mutwe kare cyane ntiyazigera irenga ahantu runaka. Nubwo rimwe na rimwe bishobora kuba byo, akenshi impamvu imisatsi yanyu cyangwa yacu itaba miremire kubera ko icika kandi ibintu biyica ni ibintu twagira icyo tubikoraho. Dufate ko umusatsi wawe ubashije kumara imyaka itanu ku mutwe wawe udacitse. Imisozo yawo atari ku mutwe hagomba kuba hamaze imyaka itanu uhasokoza uhasuka mbese uyikora ibintu byose ukora imisatsi yawe. Wegeye hejuru ho haba hagomba kuba hamaze imyaka ine, ruguru imyaka itatu gutyo gutyo. Urebeye nko kuri ifoto iri kuri cover y'iyi video iri munsi mbese umusatsi wo mu mugongo umaze imyaka itatu ku mutwe we. Impamvu rero utagira umusatsi ureshya nk'uyu ni uko ugera ahantu ugacika. Urugero imyaka itatu ucika ugakomeza gukura n'ugucika icyarimwe bityo ukajyibona utava aho uri. Abantu bamwe imisatsi yabo iguma ku mutwe idacitse imyaka ibiri abandi ikama imyaka itatu. Ikimara n'uburebure ibasha kugeraho byose biterwa n'uko uyifata. Avuga ko gucika kw'imisatsi bitaba rimwe gusa ahubwo ko akenshi aba ari ibintu bito ukora buri gihe. Ni ukuvuga niba uri umuntu usokoza imisatsi yawe nabi ushobora kuyica usokoje n'inshuro icumi. Umuntu usokoza neza akayica asokoje byibuze inshuro 40 naho uyisuka igihe kinini kandi akanayisokoza yitonze cyane ushobora gucika nyuma y'inshuro 100. Imisatsi yawe wongera
ntongera izi nshuro uyica mbere yuko icika nuko uba uyongereye ya myaka imara idacitse nako urushaho kuba miremire. Ushaka kumenya uko wasokoza neza, please go subscribe ukurikire video zacu zose kugira ngo uzajye umenya amasomo mu kiganiro menya ni. Noneho ubwo tumaze kureba ukuntu bigenda, imisatsi yawe irekera ahantu nyine, irekera ahantu hamwe. Reka turebe uko wabigenza ngo iharenge. Dufate urugero rw'imisatsi yawe imyaka ibiri wayiteretse ikagera ku ntugu ubundi ikarekera. Kugira ngo iharenge ugomba kugira ikintu uhindura ukuntu ifata. Byambayeho imisatsi yanjye irekera gukura igeze ku ntugu ndangije na gushyiramo vitamin bisa nkaho yongeye itangiye gukura. Nyuma yaho vitamin ndigira gukoresha icika isubira ku ntugu maze kureba imbereho. Mbese ikintu numvise ni uko iyo vitamin yatumaga imisatsi yanjye icika igize iyo myaka ibiri n'igice, ariko naba nayikoresheje igacika ifite imyaka ibiri gusa. Niyo mpamvu abantu bafite imisatsi miremire kugira ngo ibintu nkora imisatsi yanjye igihe hano nkora buri gihe na sibe. We avuga ko imisatsi ye yari yarigiye gukura igeze arangije atangira gusuka kurushaho irakura igera ko umushumi isutiye irongera irahagarara. Arangije atangira kwitonda cyane cyane mu gihe ari kuvuga ko amara amasaha ahambura ku buryo abantu bose baba namuseka. Ibi atangiye kwikora imisatsi ye irongera irekura yakura neza rwose. Ubu afite imisatsi igera hafi ku kibuno kandi idefirije. Atubwira ko abibona ko imisatsi ye yongeye arekera gukura, ariko akaba atazi ikintu yahindura gusa. nanone imisatsi ye rero igumye ari yo ntacyo bitwaye. Bisubiremo, kugira ngo imisatsi yawe irenga biri ugomba guhindura uko uyifata. Imirimo ukora ufata amezi kugira ngo ubone itangiye kuharenga. Ntabwo ari ikintu wakora rimwe cyangwa kabiri cyangwa rimwe na rimwe, ni ibintu ugomba gukora buri gihe. Imisatsi yawe yarahagaze ahantu nk'ukuntu hari ibintu byinshi byinshi cyane wakora ngo iharenge. Inama nabagira ni gusoma no kumva inkuru zitandukanye z'ikinyamakuru nka VTV, ukareba kimwe mu bintu waba udakora mu busanzwe ariko ubona kitakuvuna cyane, ukemeza ko ugiye gutangira kugikora udasiba. Ubundi nyuma y'amezi atandatu ukareba imisatsi yawe yaharenze ukabona ntacyo byamaze. Ukagerageza ikindi kintu cyangwa kura ikongera igahagarara ugatangira gukora ikindi kintu. Nizere ko iyi nkuru ibashije kubashimisha. Njye yamfashije cyane rwose, nubwo ntaramenya neza ikintu ngiye kwiyemeza gukora, ariko nzi ko ngomba kugishaka kandi ngo bizarangira ikuze ikarenga aho iri. Niba uri umuntu ushaka gutereka imisatsi yawe ikaba miremire cyane, kugira muri comments hano hasi cyangwa dukurikiye ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu na Instagram n'ibindi, duhe ibitekerezo. Murakoze kumva iyi nkuru, mugire umunsi mwiza. Iyi nkuru ni mu yihererane rwose, ndabizi hari abantu benshi yafasha sharinga iyi nkuru. Sharing is caring. Uzagaruke tufitiye izindi nkuru nziza nyinshi cyane mu minsi iri imbere. Kora subscribe. Bye bye.